umwana na roho mutagatifu. Ineza y'umwami wacu Yesu Kristo, urukundo rw'Imana Data n'ubusabane kuri roho mutagatifu bihorane namwe mwese bavandimwe muje kuri iki cyumweru cya 17 mu bisanzwe, cya 17 mu bisanzwe, kugira ngo dusangire ifunguro rya roho. Mbere yo kumva ijambo ry'Imana rero, reka twicuze ibyaha byacu kugira ngo umutima usukuye udufashe kwakira iryo funguro ridutungira roho n'umubiri. Ndetse nemereye imbere y'Imana ishobora byose n'imbere yanyu bavandimwe ko nacumuye rwose mu byo natekereje, mu byo navuze no mu byo nakoze no mu byo nirengaje gutunganya, kuko naracumuye rwose. Nicyo gituma n'inyinga Mariya mutagatifu mubikira iteka n'abamarayika bose n'abatagatifu bose namwe bavandimwe ngo munsabire kuri Nyagasani Imana yacu. Imana ishobora byose nitubabarire, nidukize ibyaha byacu maze izatugeze mu bugingo bw'iteka. Amina. Dusabe. Nyagasani Imana yacu, umenya abakwiringiye, uwo mutari kumwe nta mbaraga nta n'ubutungane agira. Twongerera impuhwe zawe, utuyobore dukoreshe neza ibi byiza bihita, maze bidufashe kwibanda ku bizahoraho iteka. Kubwa Yesu Kristo umwana wawe n'umwami wacu, Imana mubana mugategekana mu mwe bwa Roho Mutagatifu, uko ibihe bihora bisimburana iteka. Amen. Bavandimwe turi kumwe mwese, ndabasuhuje nanabifuriza icyumweru cyiza. Ni icya 17 cyangwa icya 17 mu bisanzwe by'umwaka. Isengesho dutangije riratwumvisha neza, riraduha nanone insanganyamatsiko y'uyu munsi. Amasomo meza cyane aryoshye araje adufashe kugira icyo twunguka kuri iki cyumweru. Kandi buri gihe ayo masomo n'amasengesho abagamije iki? Kutwumvisha Imana dusenga iyo ariyo. Twamara kumenya Imana dusenga, tukamenya abo turi bo n'icyo dusabwa igihe tukiri mu bugingo bwacu bwa hano munsi, tukiri mu buzima bwa hano munsi. Imana yawe ni iyihe? Ko wayimenye se wowe ubyitwaramo ute? Ngayo nguko. Reka dutangiye kuri risengesho, rero tuzirikane risengesho tumaze kumva ari naryo ritanga insanganyamatsiko nkuko dusanzwe tubigenza. Nyagasani Imana yacu, umenya abakwiringiye. Imana yacu si Imana itagira amatwi, si Imana itagira amaso, si Imana idahumurirwa. Ni Imana imenya abayiringiye. Kumenya ni ikintu gikomeye. Imenya abayiringiye no kuvuga ko itabatererana, ni ukuvuga ko irabazi, irabazi neza kandi irabafasha. Mana yacu, Nyagasani Mana yacu, menya abakwiringiye. Uwo mutari kumwe nta mbaraga nta n'ubutungane agira. Uwo mutari kumwe nta mbaraga nta n'ubutungane agira. Ibi ngibi rero nabyo bigomba kutwumvisha ko hari ibintu byinshi umuntu ashoboye ku giti cye. Hari byinshi yishoboreye, ariko hakaba ibindi akomora kuri Nyagasani. Uwo mutari kumwe nta mbaraga nta n'ubutungane agira. Izi mbaraga ni imbaraga zo gukora iki? Si imbaraga zo kurwana, si imbaraga zo kwikorera ibikarito gusa. Ni imbaraga zo kugira neza, ni imbaraga zo kubaho, zo kubaho. Umuntu amaze gupfa baravuga ngo arakonje. Arakonja nicyo kimenyetso cya mbere. Koze ku murambo bakora ku muntu bumva ko hakira agashyuhe kamurimo. Iyo ugifite agashyuhe hari imbaraga, energy ziba zikurimo kugira ngo ukomeze ube muzima. Iyo birangiye urahwera. Hari ibintu byinshi dukora kubera ko dufite imbaraga z'Imana, tuta ku gashyuhe gaturuka ku kumenya Imana no kuyiyegereza. Abitandukanyije nayo rero, ako gashyuhe nyine ntabwo kagi ntako izo mbaraga barazibura. Ngo nta n'ubutungane agira. Ubutungane kubusobanura ntibingoye cyane, kuko ku cyumweru gishize barabitubwiye. Ubutungane ni iki? Intungane iza inshuti y'abantu. Ushize ntibabituye ku cyumweru kitabo cy'ubuhanga. Ubutungane ni ikintu gukunda abantu, ni ugufasha abantu, ni ukwemera abandi, ntibacire urwo gupfa gutyo gusa ukabafasha. Intungane igomba kuba inshuti y'abantu. Umuntu w'intungane ni ukunda abantu, ni ubafasha, ni uharanira ko babaho. Intungane ni ukurwanira uburenganzira bw'abantu kugira ngo babeho mu gihugu cyabo, babeho aho bari bafite uburenganzira bwo kubaho, bigenga, bishyira bakizana. Ibyo ngibyo ntawabiharanira rero atari kumwe na Nyagasani, kandi nibyo koko.
ngo be turwanire ibintu bya politiki abantu benshi tuzacu baratubwira bati mwokabyaramwe ibyo bintu byihorere batazakwiyicira byihorere kuri twifitiye ubwoba ebro no no sigana ko ngisuzo ndabwira intungane bivuga iki no kuba inshuti y'abantu iyo udaharanira uburenganzira bw'abandi ubutungane bwawe ubwitwarire ariko abaguye no kuri urwo rugamba baharanira uburenganzira bw'abandi bakabikora n'umutima utaryarya baharanira ko abandi babaho bakavuganira abandi ubwo rero tuzabatanga mu ijuru mwebwe mwicariye mwiturije gusa ngo batabiyicira nta nubwo mbishidikanyaho intungane igomba gukunda abantu iyo uri mu bikorwa byose bikunda abantu byerekana ko bigaragara ko ufasha abantu kandi ubifuriza ibyiza ni ubutungane ubwo ngubwo ariko ngo umuntu ntiyabigeraho atiringiye nyagasani kandi birumvikana niba ari ibintu wasigamo agatwenge nuravuga uti reka da reka mbe mbiretse bisigusaba kwemera ko hakurya y'imva hari ubugingo kugira ngo wishore mu bikorwa ushobora kugwamo reka njye mbira ataho gatoya rero nyine intungane igomba kuba inshuti y'abantu iyo uharanira uburenganzira bw'abantu nyabune gira ubufasha mu buzima bwawe gira ubufasha ariko ikiruta ibindi nk'uko papa wacu yabivugaga guharanira uburenganzira no hatari bw'umuntu umwe atari babiri bw'igihugu cyose bw'akarere kose burya ni umurimo mwiza wo kwitoza iby'ubutungane isengesho rirakomeza ngo twongerere impuhwe zawe utuyobore twongerere impuhwe zawe impuhwe tuzi icyo bivuga ni misericorde twongerere impuhwe zawe ziba zihari umutima w'Imana uravumera iyo turi mu kaga umutima wayo uravumera kugira ngo dufashwe twongerere impuhwe zawe utuyobore tuyobore kuyobora kwerekana inzira gufasha kugumisha mu nzira dukoreshe neza ibyiza ibi byiza bihita nabo rero harakomeye cyane dukoreshe neza ibi byiza bihita ahantu twese turi abakene dushobora kuba intungane ariko utangiye kugira udufaranga icyo kiri mu byiza bihita geza amafaranga ufite ubushobozi uzareba icyo uyakoresha hari n'ibyaha utatinyukaga none utangira gutinyuka kubera ko wikanze udufaranga mu mufuka ubutegetsi ngo nushaka kumenya kamere y'umuntu wo kuzamuha ubutegetsi hari abahita bitwara nk'inyamaswa bakitwara nk'imana ku isi bakitwara reka da akica agakiza dukoreshe neza ibi byiza bihita gukoresha ubutegetsi neza mu byiza bihita ni ukubukoresha uri inshuti y'abantu gerageza gufasha abantu gukoresha amafaranga neza ni ukuyakoresha ufasha ababikeneye ubateza imbere hari abuhindurira amateka ufasha umwana waragiraga ihene iwacu mu giturage ukamurihira ishuri akajya muri sogondere akayirangiza ushaka kumuhinduriye amateka bidasubirwaho ufashije umurwayi wari urwaye indwara yamugize ikimuga burundu agahora aryamye ari aho ubushize ntabwo ndibagirwa ishusho ya wa mubyeyi wari ufite wagendanaga amara mu gitenge ukuntu abagiraneza bamufashije akajya mu bitaro akabagwa ubu akaba ari we ari muzima ibintu biri hano muri iyi si by'ububabare bituma abantu babimuga ni ibintu byinshi ugize icyo ubikoraho burya ubugize neza ukoresheje ibyiza by'iyi si bihita amafaranga Imana yaguhaye ushobora no kuba utari umuntu ufite menshi abafasha agasaba afite menshi ariko ku gashahara kawe ka buri kwezi rimwe na rimwe nawe kataguhagije n'abawe ukagira ko ukuraho ugafasha undi nawe akabaho ntabwo ari ibi ni byiza ni ugukoresha ibyiza by'isi bihita maze bidufashe kwibanda ku bizahoraho iteka birumvikana ko nta muntu wakwigomwa udufaranga twari gufasha umuntu adatekereza n'ubugingo bw'iteka nuko atekereza ko reka mufashe kuri iyi si n'ubundi twese twagenewe kuzagira ubugingo bw'iteka ngira isengesho ryiza rero riduhaye umurongo ariko uwo murongo ni ukuvuga ngo uwo mutari kumwe nta mbaraga nta n'ubutungane agira imbaraga zo gukora iki imbaraga zo gukoresha ibyiza ibi byiza by'iyi si bihita reka birahari byiza amafaranga ntabwo ari mabi uzabwira ko amafaranga ari mabi azaba kubeshya kereka iyo uri kuyakoresha nabi uri kuyakoresha mu bugizi bwa nabi ubutegetsi ntabwo ari bubi kubera ko bubereyeho gufasha abantu ubwenge bwo kuri iyi si niba warahawe ukaba ufite ubwonko bukora neza bishobora gufasha abantu uburanga imbaraga z'umubiri ibyo byose ni ibyiza ariko bihita kuko bizasigara kuri iyi si nyamara bishobora kubyara ikindi kintu cyiza iryo ni ryo sengesho ariko tubikesha imbaraga ziba uwo mutari kumwe umutegetsi mutari kumwe ntacyo ari cyo umunyemari mutari kumwe ntacyo ari cyo munyembaraga wundi mutari kumwe ntacyo ari cyo ako kakaba kabanga kabemera abatemera imana batamenya ko kandi turakagumana uyu munsi ese uri kumwe n'imana ese ufite kagashyuhe igutera koko
iyobokamana rigutera ku buryo wakora n'ibindi byiza kubera ko wegereye nyagasani. Ntabwo wakwegera nyagasani ngo utahe amaramasa. Kumwegera bivuga iki? Iyo ufashe akanya rimwe mu cyumweru, rimwe mu kwezi, ugasenga, ukiherera, ukajya mu misa hamwe n'abandi, ukavuga ishapure yawe, rozari yawe, ugakora umwiherero nk'uko abo mu muryango remezo wa Kizito Mito ngo bari kuwukorera Lisieux. Ibyo byose bikongerera agashyuhe, ibyo byose byerekana ko wegereye Imana, ko wagiye mu by'Imana, kandi iyo ugiye mu by'Imana nayo ijya mu byawe. Iyo ugiye mu by'Imana nayo ijya mu byawe. Iyo ubigiye muri umucuruzi nayo igira kugufasha mu bucuruzi bwawe. Iyo ugiye mu by'Imana uri umutegetsi igira kukwigisha gutegeka. Ibyo turaje tunabibone mu isomo rya mbere ryo mu gitabo cy'Abami, naryo riragira icyo ritwongera, rigiye kuduha urugero noneho rw'uwahisemo kujya mu by'Imana, Imana ikamubabarira kandi ikamukomeza. Nzaririmbira nyagasani indirimbo nshya, kuko yakoze ibitangaza byinshi cyane. Nzamura tama mbamaze, nimuririmbire kandi mucurangire nyagasani. Mumurate, mumushime, mumusenge, mumukunze, mumuratira batamuzi, twizihizwe no kumutura ibitambo. Mu gihe cy'amage nzamuramya, mu gihe cy'amahoro nzamukuza, nzamuririmbira nkomeje nshyize amajwi hejuru. Nimuririmbire kandi mucurangire nyagasani, mumurate, mumushime, mumusenge, mumuratira batamuzi, twizihizwe no kumutura ibitambo. Nubwo urukundo rwayoyotse abafite urwango bakabanza, nzajya ndirimba uwaturemye soko y'urukundo. Nimuririmbire kandi mucurangire nyagasani, mumurate, mumushime, mumusenge, mumukunze, mumuratira batamuzi, twizihizwe no kumutura ibitambo. Nzaririmbira nyagasani indirimbo nshya, kuko yakoze ibitangaza byinshi cyane. Nzamura tama mbamaze. Isomo ryo mu gitabo cya mbere cy'Abami, umutwe ni uwa gatatu. Baduhaye gusoma umurongo wa gatanu, uwa karindwi kugeza ku wa cumi na kabiri. Salomoni ari aho i Gibewoni, Uhoraho amubonekera nijoro mu nzozi. Nuko Imana iramubwira iti, saba, urumva naguha iki? None rero
Uhoraho Mana yanjye, ni wowe wahaye umugaragu wawe kwima ingoma mu mwanya wa data Dawudi, jyewe wa gasore nkaba ntazi gutegeka. Umugaragu wawe ari hagati mu muryango witoranyirije, umuryango munini udashobora kubarwa cyangwa kubarurwa kubera ubwinshi bw'abawugize. Ha rero umugaragu wawe umutima ushishoza kugira ngo ategeke umuryango wawe, asobanure ikibi n'icyiza. Ubundi se koko ninde washobora gutegeka umuryango wawe ukomeye bene aka kageni? Icyo Salomo nasabye gishimisha Uhoraho. Imana iramubwira iti, kubera ko usabye ibyo ukaba utisabiye ubugingo burambye, ntube wisabiye ubukungu kandi ukaba utasabye ko abanzi bawe bapfa, ahubwo ukaba wisabiye gusobanukirwa kugira ngo utegekane ubutungane, ngiye kugukorera ibihuje n'amagambo yawe. Nguhaye umutima w'ubwitonzi n'ubuhanga ku buryo uzasumba uwakubanjirije wese n'uzagukurikira wese. Kwakira ijambo ry'Imana. Iri somo rero turaribonye mu gitabo cya mbere cy'Abami. Muri make ni Salomoni amaze kugera ku butegetsi, akoze igikorwa gikomeye cya liturujiya, yagiye gusenga, yakoze pèlerinage. Arasenga rero asaba Imana. Ngo igihe yari ahari, ngo ari aho i Gibewoni aho yari yakoreye pèlerinage, urugendo rutagatifu, Uhoraho aramubonekera nijoro mu nzozi. Hari abantu bajya bakinisha inzozi zabo bakagira ngo mu nzozi Nyagasani ntatubwirire ibintu byinshi. Mujye mutega amatwi inzozi zanyu, tujye dutega amatwi inzozi zacu. Nibishoboka uzandike mu gitabo urebe, hari igihe uzasanga ujye ubwirwa ibintu byinshi mu nzozi ntubyiteho. Bya bindi bavuga ngo hari abakabye inzozi, ngo hari abagira gute, umuntu ibyo yeretswe byose agahita abibona no kubyitondera. Hari igihe aba ari inzira wahawe yo kumenya ibintu bitari bike, yo kugira ubuhanga butari buke. Kenshi kandi ntabwo aba ari ibyawe gusa, kenshi hari igihe ubwirwa n'iby'abandi. Ni ukuvuga rero ni inzira rwose izwi imenyerewe Nyagasani ashobora gukoresha akagira ibyo aguhishurira. Tuzi benshi bagiye babonekerwa mu nzozi nyuma ya Salomoni na Yosefu yeretswe mu nzozi, n'abandi bagiye bagaragarizwa mu nzozi. N'ubu hari abakigaragarizwa, hari abakerekwa mu nzozi. Uribuka rya somo ryo kuri Pentekosti ngo urubyiruko ruzabonekerwe, abasaza bacu babonere mu nzozi. Salomoni nawe byamubayeho rero mu nzozi, yasenze ibiriya biri kuba mu nzozi. Nyagasani ngo yamusabye, yaramubwiye ngo saba saba, urumva naguha iki? Mbega ikibazo cyiza! Saba, urumva naguha iki? Ngira ngo iyi niyo nsanganyamatsiko y'uyu munsi. Saba, urumva naguha iki? Ari Nyagasani ubikubwiye. Si Salomoni ubibwirwa gusa, natwe turabibwirwa uyu munsi. Saba, urumva naguha iki? Rahira, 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 rahira ko tutahera kuri biriya Salomoni atasabye. Uribuka wa mugani ariko n'urwenya nyine bavuga ngo umurunda, ngo n'abanyarwanda bavugira ku barundi, abarundi nabo bakavugira ku banyarwanda. Imana yabwiye umurundi saba, urumva naguha iki? Cyakora Imana yongeraho ikindi, tariko icyo ngo uri umuturanyi wawe ndamukubira kabiri. Murundi ngo aratekereza tekereza, arangije ati, mukama nta kibonye icyo ndi bugusabe. Gusa namwibutsa ati, saba icyo ushaka ndakiguha, ariko umuturanyi wawe ndamukubira kabiri. Ku murundi aravuga ati, mukama nobora ijisho. Nobora ijisho ni ukuvuga ngo nkura mu ijisho rimwe. Aba ari cyo asaba, ndashinyiriza ukure muri mwe. Ariko icyo yarategereje nyine ni uko umuturanyi wawe ari mukure mwabiri. Rera ko bene amasengesho atari yo dukunze kuvuga rwose. Nobora ijisho, nca akaguru kugira mugenzi wanjye we agume mu nzu tu, urabumuhamije. Salomoni rero ntabwo ari ibyo yasabwiye. Reka twibukiranye ko Salomoni yabaye umwami ryari? Yabaye umwami mu gihe cyiza Isiraheli ifatanye, ari igihugu kimwe bakitaricamo kabiri, kwa Amajyepfo n'Amajyaruguru.
yaje ryari yaje Israheli yatangiye kuyoborwa n'abami mu 1930 nibwo Imana nibwo abaturage bavuze bati turashaka umwami duha umwami tumere nk'abandi noneho Imana batoranyiriza Sauli Sauli witwaga Sauli ariko atari Paul wa undaje kuba Paul uwo yabaye umwami imyaka hafi makumyabiri yabaye umwami imyaka makumyabiri ni mu 1930 mbere ya Yezu agera mu 1910 mbere ya Yezu imyaka makumyabiri noneho uko yaje kuvaho nabyo turabizi asimburwa na Dawudi. Dawudi yabaye umwami igihe kirekire. Dawudi yabaye umwami guhera mu mwaka w'1910 kugera mu mwaka wa 973 aho ni imbere ya Yesu imyaka 34 yose. Noneho asimburwa na Salomoni uyu nguyu umuhungu we. Salomoni yabaye umwami imyaka 40 kuva muri 973 agera muri 933 mbere ya Yesu. Aha rero iri sengesho rivuzwe akimara kujya ku ngoma. Akimara kujya ku ngoma tugomba kubyumva. Iri sengesho riraza amaze kujya mu ngoma ku ngoma kandi ngo aracyari muto aranabyivugira. Yavuze isengesho rero. Hari umurongo tutasomye wa gatandatu bataduhaye gusoma. Hari yaravugaga ngo saba urumva naguha iki. Ngo Salomoni arasubiza ati reka igisubizo cye cyose tucyumve. Salomoni arasubiza ati waragaragarije umugaragu wawe data Dawudi ubudahemuka bukomeye kuko yagendaga imbere yawe yubahiriza amategeko akakugirira ubutabera n'ubutungane bw'umutima. Ubu ni Salomoni uvuga. Na n'ubu uracyamukomereza ubwo budahemuka kuko n'umwana we wamwicaje ku ntebe y'ubwami. Uwo ni we wivuga. Agakomeza rero kuri wa murongo baduhaye. None rero Uhoraho Mana yanjye, ni wowe wahaye umugaragu wawe kwima ingoma mu mwanya wa data Dawudi. Njyewe w'agasore nkaba ntazi gutegeka. Naratangiye. Njyewe w'agasore nkaba ntazi gutegeka. Twibuke rya sengesho. Rya sengesho ryatangiye misa. Isengesho ryavugaga ryo muri miseri. Ryavugaga ngo Nyagasani Mana yacu umenya abakwiringiye. Uwo mutari kumwe nta mbaraga nta n'ubutungane agira. Salomoni rero niwe atangiye gushyira rya sengesho mu bikorwa. Arabimenye njyewe w'agasore nkaba ntazi gutegeka. Nicaye ku ntebe ariko ndagasore kandi sinzi gutegeka. Arakomeje n'isengesho. Umugaragu wawe ari hagati mu muryango witoranyirije, umuryango munini udashobora kubarwa no cyangwa kubarurwa kubera ubwinshi bwawe uba wugize. Ha rero umva isengesho rero, saba urashaka ko nguha iki. Undi arasubiza ati ha rero umugaragu wawe umutima ushishoza kugira ngo ategeke umuryango wawe asobanura ikibi n'icyiza. Ubundi se koko ninde washobora gutegeka umuryango wawe ukomeye bene aka kageni? Yabarangije kubona ko gutegeka neza bisaba ubushishozi. Umutima ushishoza, abategetsi bibasaba kugira umutima ushishoza kugira ngo ashobore gutegeka umuryango. Ushishoza bakanabiso asobanure ikibi n'icyiza. Tegetsi agomba kumenya gusobanura ikibi n'icyiza. Ikibi n'icyiza ku mutegetsi ni iki? Icyiza ni ikifitiye abaturage akamaro. Umutegetsi agomba kuba inshuti y'abantu. Buri muturage wese icyamugirira akamaro, icyamuteza imbere, ikimuha ubuzima busagambye, akabona icyo arya, akabona icyo yambara, akabona aho atura, yarwara akivuza, abana bakabona aho biga. Umutegetsi uzi icyiza nicyo aba agamije kugira ngo bigere kuri buri muturage. Siwe wireba mbere, siwe wireba, arareba abo ngabo, areba umuryango. Aha ngaha akaba ari nazo ngufu za Salomoni bigaragaza ko ari gusaba icyazi. Ushobora gusobanura ikibi n'icyiza. Ati se ubu ninde wamenya gutegeka uyu muryango mbese atabihawe nawe? Uwo mutari kumwe nta mbaraga nta n'ubutungane agira. Salomoni arabizi kuko esensi cyo gusa umutima ushishoza utandukanya ikibi n'icyiza. Ko umuntu yari umutegetsi atazi gutandukanya ikibi n'icyiza, atazi ko icyiza ari cyagirira abaturage bakamaro, agafata byose akabyikubira. Abaturage bakicwa n'inzara ntibigire icyo bimubwira. Abaturage bakarengana ntibigire icyo bimubwira. Abaturage bakagirirwa urugomo ntibigire icyo bimubwira. Nta mutima ushishoza afite. Kubera ko nta mutima ushishoza afite ntashobora gutegeka abantu mu izina ry'Imana. Bishoboka?
Salomoni aratubwira icyo abami bagomba kumenya. Ikindi abami bagomba kumenya isomo ririmo ni irihe? Nta mwami wategeka mu izina rye gusa, mu bubasha bwe gusa, ahakana Imana ngo bizagwa abantu amahoro, avuga ko Imana yayirashe akayica ngo bizagwa abantu amahoro. Ntabwo bishoboka. Salomoni yari abizi. Dore turi mu myaka y'igihumbi mbere ya Yezu, hashize imyaka isaga 300 abayeho, yari abizi. Ariko abubu ntibabizi. Salomoni rero yakoze isengesho, nyagasana nsaba, niki wifuza ko nguha? Iryo sengesho ni ryacu uyu munsi, nyagasana bitubwira nsaba. Si ngombwa kuba uri umutware, si ngombwa kuba uri umutegetsi. Ariko abifuza kuba abategetsi, saba umutima ushishoza utandukanya ikibi n'icyiza. Umuntu utazi gutandukanya ikibi n'icyiza ntashobora kuba umutegetsi. Umuntu ufata ibibi akabyita ibyiza, umuntu urenganya abaturage akabyita ibyiza, umuntu usahura abaturage akabyita ibyiza, oya, wose umutegetsi mwize nk'uko Imana imwifuza. Niyo mpamvu abayoborwa na bene abo nyine baba baragushije ishyano, kandi ibyago ntibisiba kubagwa hejuru. Isengesho rero rya Salomoni ngo nyagasani yaribonye ati, icyo Salomoni asabye gishimisha Uhoraho. Imana iramubwira ati, kubera ko usabye ibyo ukaba utisabiye ubugingo burambye, ntube wisabiye ubukungu, aribyo benshi bagwaho nyine. Hano niho tugwa kwireba, kandi uri umutegetsi. Umutegetsi ntiyireba, umutegetsi aranira inyungu rusange. Ntabwo bisaba ubukungu, ntibisaba ubuzima burambye, ibyo ni wowe ubyisabira ku giti cyawe. Kandi ukaba utasabye ngo abanzi bawe, utasabye abanzi bawe gupfa, nubura ijisho bya bindi, ahubwo ukaba wisabiye gusobanukirwa kugira ngo utegekane ubutungane, ngiye kugukorera n'ibihuje n'amagambo yawe. Ahangaha wumvise isengesho rya Salomoni, aha tubyumve neza. Wumvise isengesho rya Salomoni bavuga uti, mbega akana k'intungane, mbega umwana mwiza, mbega umwana wayobotse Imana. Ntabwo ariko byagenze, ntabwo ariko bimeze. Salomoni yageze ku butegetsi bigenze gute? Salomoni yageze ku butegetsi mu ntambara nyinshi cyane. Uribuka uko yari yaravutse mu buryo bw'ubusambanyi? Ntabwo ari we wari uteganyijwe kugera ku butegetsi. Hari bakuru be batatu bagombaga gusimbura se. Abo bose urupfu rwapfuye ruratangaje. Wa nyuma na Adoniyas nawe wapfuye mu buryo nyine, mbese nka za ntambara zajyaga ziba iwacu, inzira y'urugomo, kwica bashobora gusimbura bose kugira ngo hasigare umwe. Mu babigizemo uruhare rero cyane ni nyina Betsabe. Nyina Betsabe yakoze uko ashoboye, ateranya, abigiramo uruhare nibura guteranya bari abahungu bandi b'umwami kugira ngo umwana we agere ku butegetsi. Aha rero avuga ngo ntiwasabye kwica abanzi bawe. Yari yarabyikoreye, bari barabyikoreye, bari barabarangije, bari barabatsembye. Byabaye nk'ibyo ku rucunshu ho gakeya. Ntimugire ngo Dawudi yapfuye gusimburwa gutyo gusa, byabaye nk'ibyo ku rucunshu. Abahungu be batatu bose barahasiga gatwe kugira ngo uriya yari yarabyaranye kuvuga ngo yabyaye hanze. Ntabwo yari yaramubyaye hanze, kuko yamubyaye mu buryo bw'ubusambanyi, ariko yaje kuba umwana nyine, kuko umugore we Betsabe Dawudi yaramugumanya. N'ingaruka nyine zabijeho, zaje kuzatuma igihugu gicikamo kabiri. Ibyaha byacu bigira ingaruka byanze bikunze. Salomoni rero ntabwo yagiyeho nta bantu bapfuye, bari bapfuye koko. Iby'ubutegetsi biratangaje, ariko icyiza twigamo uko waba ubigezeho kose. Iyo ugize gutyo ukibuka ko ubutegetsi utabuhabwa n'inkota yawe cyangwa ya nyoko cyangwa ya bene wanyu, ukabumenya ko iyo wakoze ku butegetsi, wageze ku butegetsi, noneho uba ugiye guhagararira Imana, ukibuka ko ibyo bintu utazabyikoresha ku bwawe, nyagasani ashobora kukubabarira akagufasha, akakubaka, akakubakira. Nibyo byabaye kuri Salomoni. Pardone bivuga impano itangwa utitaye ku bindi byose byaba byarabaye. Pardone, gutanga ikiri hejuru yo gutangwa y'izindi mpano cyose. Pardone, kubabarirwa. Iyo umuntu ubabariwe abahawe ikintu gikomeye. Salomoni rero, David yarababariwe, yakoze cya cyaha. Salomoni nawe uko yageze ku butegetsi arabibabarirwa. Biragaragara ko nta mutima mubi afite. Yunamye icumu, ntabwo ari kuvuga ngo komeza unyicire ngo abanzi banjye, oya, ntabwo ari byo asabye. Komeza unyicire abatanshyigikiye, ntabwo ari byo asabye. Arisabira gushishoza gusa, noneho ngo amenye ikibi n'ikiza kubitandukanya. Ibyo rero icyo iyo ugifite
yuzi gushishoza ukamenya gutandukanya ikibi n'icyiza kandi gutandukanya ikibi n'icyiza nyine no guharanira icyagirira abaturage akamaro y'uri umutegetsi n'icyo ushimwe n'icyo tumwe icyo yari cyo ushyize imbere ingaruka zabyo ni iki n'ibindi byose urabihabwa n'ibindi byose urabihabwa niko byagenze icyo Salomo nasabye agishimisha Uhoraho Imana iramubwira ati kubera ko usabye ibyo ukaba utisabye ubugingo burambye ntube wisabye ubukungu kandi ukaba utasabye ko abanzi bawe bapfa ahubwo ukaba wisabiye gusobanukirwa kugira ngo utegekane ubutungane intungane igomba kuba inshuti y'abantu gutegekana ubutungane no gutegeka ukunza abaturage ushaka ko babaho ushaka ko batera imbere ngiye kugukorera ibihuje n'amagambo yawe nguhaye umutima w'ubwitonzi n'ubuhanga ku buryo uzasumba uwakubanjirije wese n'uzagukurikira wese umutima w'ubuhanga niyo mpamvu tukimuririmba murumva igihe yabereyeho hashize imyaka irenga 3000 turacyamuririmba ko ari umuntu w'umuhanga ubuze hagati abapfuye abami b'isi bapfuye batanazwi n'ibanda ariko Salomoni arakibuka yanditse mu bitabo turacyaririmba indirimbo ze yihimbiye n'izo bagiye bamwitirira ndongo habaye ikintu byanze bikunda kuko ibi turimo ni amateka aya ni amateka ntabwo ari ibintu abantu bahimbye aba bababayeho ni amateka umuntu umaze imyaka 3000 avugwa azwi ntibizanahagarara ndetse twahagarariye hariya ku isomo ariko ryanakomezaga mu by'ukuri ndetse n'ibyo utasabye ndabiguhaye hariho niho nyagasani abera umuhanga akaduha n'ibyo tutatinyuka dusaba iyo twabonye ikigenza ari ubukungu ari ikuzo ku buryo nta n'umwe mu bami uzamera nkawe mu gihe cyose uzaba ukiriho ari ubukungu yarabumuhaye n'ikuzo nugendera mu nzira zanjye ukitondera amateka n'amategeko yanjye nk'uko so Dawudi yabigenje nzaguha no kuramba nzaguha kuramba kuko yamaze imyaka 40 ise yamaze imyaka 34 ku butegetsi imyaka myinshi we mara 40 Salomoni yapfuye ari umusaza ariko nyuma ye nyine gutinda ku butegetsi buri gihe bigira ingaruka nyine nyuma ye igihugu cyacitsemo kabiri kumusimbura ntibyoroshye nawe yari afite abagore benshi n'abana benshi ntibyoroshye abahungu be nabo barongeye bakora imyivumbagatanyo ariko ibyo byaterwaga n'uko umuntu yagiye ku butegetsi nabyo byabaga biriho hano barabisoma neza mu maso y'ukwemera nyuma yaho ariko nyine ntabwo byari byoroshye Salomoni arakanguka amenya ko yariho arota izi zari mu nzozi ngo yariho arota inzozi si ikintu kibi rero byose byinshi bitangirira mu nzozi amagambo y'ubuhanga menshi aturuka mu nzozi atahi Yerusalemu ajya gushengerera ubushyinguro bw'isezerano ry'Uhoraho atura ibitambo bitwikwa n'ibitambo by'Uhoraho kandi akorera abagaragu be bose ibirori byo kubagaburira yatangiye ntambara irarangiye Yonamu yicumu agiye gutegekana ubuhanga n'ubutungane nimujya mwumva ijambo ubutungane mujye mumenya gukunda abantu intungane igomba kuba inshuti y'abantu gukunda abantu no gufasha abantu mukunda abantu umwami nyamwami umutegetsi nyamwami agomba kuba mukunda abantu nibyo butungane bw'umutegetsi mugabo mu rugo asabwa ibindi umutegetsi asabwa gukunda abantu bose kuko niyo nshingano ye kandi aba yabiherewe ububasha yabiherewe ubutungane agomba gukunda abantu iyo atabikoze atyo aba ari ikigusha nyine aba ari banga mwabo aba ari ka kamasaka zaca inka kazivukamo yego ngira isomo rero rya mbere ryo mu gitabo cy'abami ariko riduhaye ubuhanga bwinshi ubuhanga bwera kuri rya sengesha nta mbaraga twagira nta n'ubutungane bakunda abantu twagira nyagasaga atadufashije tudafite ka kariro ka nyagasaga abategetsi bayobora bate abategetsi rero iyo bageze ku butegetsi ikigaragara nuko bagombye kwegera nyagasani kugira ngo bahe ikintu kimwe cy'ingenzi icy'ingenzi ni ubushishozi umutima ushishoza ni ukuvuga uzi gutandukanya ikibi n'ikiza hari abantu reba kandi ari abategetsi uyu nguyu azi ni igitamba mbuga ni iki atazi gutandukanya ikibi n'ikiza na busa byose bivangavanze kubera umwanya barimo ufite inkota ufite imbunda ntuzi gutandukanya ikibi n'ikiza ufite ubushobozi nk'ubwo ngo ufite bombe ufite ahantu wakanda isi ikarimbuka uri umutegetsi wa Amerika w'Ufaransa wa Rusiya abo ngabo b'ibihangange reka tubereka turihore twigendere iwacu
kuko n'umuntu yicaye mu mwanya ntazi gutandukanya ikiriza, hari akabandi byaba akabyita ibyiwe nka mahero rasa abo yagombye kurengera arica abamusanga kandi ashinzwe gutuma babaho. Tegetse atazi gutandukanya ikibi n'ikiza ni ishyano ku musozi nta kaga. Ngaho rero dusabira abategetsi bacu ari abari ubu n'abazaza bahabwa iyo mpano yo gushoza, guhabwa umutima ushishoza utandukanya ikibi n'ikiza, kugira ngo bayobore mu butungane no kuvuga bakunze abantu. Bavandimwe, iryo sengesho tujye turivuga buri munsi, gusabira abategetsi b'igihugu, isengesho ryo gusabira abategetsi ari abariho ari n'abazaza bavuga n'icyo basabwa gusa nta kindi, umutima ushishoza, kamenya gutandukanya ikibi n'ikiza. Ibyo bikaba bivuze ko icyiza ni igifasha abaturage, buri muturage wese, futura muturage atunzwe n'iki, azarya iki, azabaho ate. Umutegetsi ni we ufite iyo nshingano yo kubitekereza, nta wundi. Umutegetsi cyane cyane umukuru muri bo akabitekereza. Kugira abategetsi bo batazi gutandukanya ikibi n'ikiza, nibo bahora mu ntambara z'ubudaca, abantu bagapfa, ababyeyi bagapfakara, abana bakaba imfubyi ntacyo bimubwiye kuko ntazi gutandukanya ikibi n'ikiza. Nuko ngayo nguko, reka dukomeze dusabirane. Yezu agiye kuza bishimangire mu migani migufi, nawe avuga ubukungu bukomeye. Ubukungu bukomeye ni ubuhe? Umuntu agomba gukomeraho by'umwihariko ku bategetsi, ubwo bukungu ni ubuhe koko? Rero amagambo yo mu ivanjiri ntagatifu ko yanditswe na Matayo. Utwendo wa 13 kuhera ku murongo wa 44 kugera ku wa 52. Ingoma y'ijuru imeze nk'ikintu cy'agaciro gakomeye gihishe mu murima. Umuntu yakiguyeho yongera kugihisha, akagenda yishimye, agatanga ibyo atunze byose akagura uwo murima. Byongeye kandi, ingoma y'ijuru imeze nk'umucuruzi washakashakaga amasaro meza. Yabona isaro rimwe ry'agaciro kanini, akagenda akagurisha ibyo atunze byose maze akarigura. Byongeye kandi, ingoma y'ijuru imeze nk'urushundura abanaze mu nyanja maze rugafata amafi y'amoko yose. Iyo rwuzuye barukururira ku nkombe, hanyuma bakicara bakarobanura mu bitebo, bakarobanurira mu bitebo afite akamaro, naho adafite akamaro bakayajugunya. Niko bizamera mu iherezo ry'isi, abamarayika bazaza batandukanye intungane n'abagome, maze bo babarohe mu nyenga y'umuriro, aho bazaririra kandi bagahekenya amenyo. Ibyo byose mwabyumvise? Batiye arongera ati, nicyo gituma umwigisha amategeko wese wigishijwe iby'ingoma y'ijuru asadanyira urugo, ukura mu bushyinguro bwe ibishya n'ibishaje. Iyi ni ivanjiri ntagatifu, bavandimwe.
Iyi migani rero ibiri ya mbere irasa n'ihura n'isomo rya mbere ryo mu gitabo cy'abami. Ikintu cy'agaciro gakomeye, wabonye ikintu cy'agaciro gakomeye ugikomeraho, niba ari ukugura umurima urawugura, niba ari isaro ukaba urikurikira, uri umucuruzi kandi ukabona isaro ry'agaciro urarikurikirana. Ibi ni ibintu byoroshye bisanzwe mu buzima bwacu byerekanye indangagaciro zisanzwe za kimuntu. Ntuze wabona ikintu we uzi ko gifite agaciro cyazaba ukagica ku ruhande kandi uri umucuruzi cyangwa se n'undi uwo ari we wese. Iyo byinjiye mu ndangagaciro zawe ukavuga iki gifite agaciro gakomeye ugikomeraho. Mu isomo rya mbere tumaze kubona icy'ingenzi tuvuge ku bategetsi, isaro riruti andi perire, ariko abaturage bagomba kubimenya. Ni umutegetsi ushishoza, uzi gutandukanya ikibi n'icyiza. Iyo mwamaze kumenya ko umuntu azi gutandukanya n'ikibi n'icyiza, ashobora kurengera ubuzima, ashobora kurengera abaturage, ni ukumukomeraho uwo nguwo. Kumukomeraho abantu bagafata n'umwanya wo kumushyigikira, kuko mutamushyigikiye ntabigeraho cyangwa bikanamucika. Ibyo ngibyo mujye mubyumva nyine, mumenye n'indangagaciro z'ingenzi ku bategetsi. Niba ari ugushaka wo kubahaka, nawe mwamubona. Haka ari ugushaka wo kubica, nawe mwamubona. Nabo bariho, abasobereye mu byo kumena amaraso nabo bariho. Icyo umutegetsi asabwa ni iki? Kumenya gushishoza, tandukanya ikibi n'icyiza, niho yayoborana ubutungane. Iryo somo birahuye, abaturage bagomba kumenya ko perere rari iyo bayibonye bagomba kuyikomeraho, cyane cyane mu byerekeye ubuyobozi bw'igihugu, ni kuko niyo isomo ryaduhaga. Ko kugira abategetsi bakome, abategetsi bazima bazi gushishoza, ni ibintu tugomba gusengera, tukabiharanira, tukabyigira, tukabyihuguramo, ni ingenzi cyane. Icyo cyo kirumvikana. Hanyuma hakaza rero urubanza nyine rwo gutoranya abavuye kuroba arogeagaruye uyu mugani nk'uko twabona ku cyumweru gishize w'urubanza, urubanza rw'imperuka ni ngako bivuga. Abantu batandukanywa bate? Batandukanyijwe n'iki? Kiza n'ikibi buri gihe, kiza n'ikibi biri kugaruka, za nzira ebyiri abayahudi batekerezagamo. Amafura yabonye uratoranya, amabi ushyire ku ruhande awujugunye, ikiza bari kugumana. Mu bya kera twigishijwe, twamenye, uratoranya. Ndihambira kuki, ndareka iki? Ibihe byahindutse, mugani mico yahindutse. Ndihambira kuki cya kera kigira akamaro, ariko kandi simpagame mu gihe cyashize, ahubwo ngire n'ibishya nakira, ubuzima bushya nakira. Naho hakunze kutugora. Niyo mpamvu isomo rikurikiraho, Pawulo mutagatifu ni urugero rwiza rw'abari bakomeye ku muco w'Abayahudi, ariko babonye n'ubukirisitu buje, babonye Kristo aje bagahinduka. Ugakomeza kuba wowe ariko wevolisiyo mu mitekerereze, mu myumvire, mu mibereho. Hari ikintu gikomeye Pawulo mutagatifu agiye kuduhishura mu kanya, ni iki kibigenga, icyo cyo guhitamo ikiza n'ikibi. Ariko iyo evolisiyo, iyo hari igihe twihambira ku byashize bidafite akamaro rwose, ibyahise turabyihorera. Hari umuntu watureze nakundaga cyane witwa Lauriane Butare, bajya kutubwira ngo intandaro yo kugira amahoro, yatutandukanyirizaga ibintu nyine yari yararemye amagambo ye, yariko yakuraga n'umuco nyarwanda, ko inzira nziza, kumenya kuri mu nzira nziza ari ukuba mu mpagarike. Umuntu uri mu mpagarike mu Kinyarwanda nyine, ariko ugiye mu muco wa Kinyarwanda, ndabona wagufite atunze, yarabyaye, yarorotse, ufite ubuzima buzira umuze, ubu ngubu yabaga ari mu mpagarike. Isengesho ry'umunyarwanda, urambe kuramba. Ariko kubera ko nta kuramba kudapfa, urambe kubyara no kororoka, urambe gutunga maze mbone gutunganirwa, mpagarike y'umunyarwanda. Izo nizo ntangagaciro zikomeye cyane z'ubuzima. Ubuzima buzira umuze ukaburambamo. Iyo hazaga umuze ukarwara, nyine wajyaga kuraguza kubera ko wumva utakiri mu mpagarike.
iyo kimwe muri ibyo bitatu cyagiraga ingorane iyo washakaga ntubyare icyo cyabaga ari ikibazo gikomeye cyane aho ari umuvumo ugomba kuraguza ugatanga ibitambo kugira ngo ubyare kugira ngo utazahambanwa ikara iyo aho gutunga ngo ugira ubutunzi haza inyatsi ikajya ibigutwara byose ntabwo wabaga ari umuze byabaga bikujyanye mu mucuri ntabwo wabaga uri mu mpagarike mpagarike ni ukugira ubuzima buzira umuze ariko ibyo nibyo ku isi urumva ko nta bukirisitu burazamo kristo igitandukanya ikiragano cya kera n'igishya ni ikihe ibyo yezu ari gusozerezaho hariya avuga ngo bishaje ibishya n'ibishaje ikiragano cya kera n'igishya bitandukaniye he ikiragano cya kera kiguma ku isi gusa nticyambuka imva nticyambuka imva byose biri ku isi kandi biri ku isi byose biri muri bya byiza bihita twavugaga mu isengesho indangagaciro zose y'ibyo bari hano ku isi biri mu bya bindi byiza ariko ubuzima bwiza ubwumva ufite ubuzima buzira umuze ubwumva iyo warwaye cyangwa ugeze ku bitaro ukabona ibimuga ukabona abarwayi ukabona bari gutaka ngo tese burya ngiye bimeze neza bigeze aha ngaha ariko ni icyiza cyo kuri isi ariko gishobora guhita kurarwara ndetse ejo uzanapfa gutunga ubutunzi ntabwo udakunda amafaranga kugira imitungo kugira amazu kugira imirima ibyo byose turabikunda iyo rero ni impagarike ariko ibyo nibyo kubyihambiraho byonyine ukahagararira aho ngaho nta mana ijemo ibyo nyine birahita gusa ushaka no kubikoresha nabi cyangwa ukajya wica abantu kugira ngo ubatware inka yabo ukica abantu kugira ngo ubatware udutungo twabo abategetsi badashishoza batahawe umutima w'ubushishozi ni ibyo biberamo kugira ngo abeho wowe wenyine iyo hari n'abiteze amaraso y'impinja kugira ngo bakomeze babeho timwice kari agahinja mu nyihera amaraso yako babyumvise bibaho buri munsi birakorwa mu bihugu mitungo kagomba kwica abantu kugira ngo batware ibibanza byabo muri Kigali batware imitungo yabo batware amasosiyete yabo kabica ubwo rero ntabwo ari ubuzima bw'impagarike ni umucuri uburi mu mucuri ucuramye ugendesha umutwe ibyo ntabwo ari byo nyagasana akunda ikiragano cya kera n'igishya kubitandukanya no kuvuga ngo igishya imana ntabwo ikiri kure yacu imana iri hafi yacu kandi imana niyo idushyiramo agashyuhe katuma ibyo nibyo ku isi bituryohera bikanaduhira kuko ibyo urya wamenye amaraso niba bikugera mu nda simbizi ibyo utunga wabyambuye abandi wabarenganyije niba biguhira simbizi ubundi ntibiguhira ntibyagombye no kuguhira n'ubundi uzapfana upfana umutima urimo amaganya kandi waratunze kandi warahiriwe byagaragaraga ko wahiriwe aha rero yeza aratwa ikintu cy'agaciro kiruta ibindi indangagaciro nyayo iruta ibindi nuko muri ubwo butunzi bwawe muri ubwo buzima buzira umuze bwawe muri ubwo kubyara no kororoka haba hari mu Imana haza mu Imana nuko haza mu Imana ukajya uvuga uti niyo mbikesha kandi ukabikoresha neza ufasha n'abandi ibyo ngibyo iyo ugize umutima ati byose mbikesha Imana nkuko Salomoni yabonaga ko ubutegetsi byanze bikuza atabubaho adafite Imana byose mbikesha Imana reka mbikoreshe mfasha n'abandi kugira ngo wabeho icyo gihe byose biraguhira uhita ujya mu mpagarike ntuge mu mucuri izo mbaraga se zo kubikora gutyo zituruka he nibyo Pawulo mutagatifu agiye kutubwira reka tumwumve tunasozereza kuri iryo somo
Isomo ryo mu ibaruwa Paul mutagatifu yandikiye Abanyaroma utwe wa munani kuva ku murongo wa 28 kugera kwa 30. Tuzi kandi ko byose bihira abakunda Imana aribo yihamagariye kugende bwayo. Abo yamenye kuva kera yanabageneye guhabwa isura y'umwana wayo ngo abe umuvuka mbere mu bavandimwe benshi. Abo yabigeneye kandi abo ngabo yarabahamagaye, abo yahamagaye kandi abo ngabo yabahaye kuba intungane, abo yahaye kuba intungane abo ngabo yanabahaye ikuzo. Kwakira ijambo ry'Imana. Tumaze iminsi twumva iri somo nyine ryo kwa Paulo mutagatifu. Paulo mutagatifu yandikiye Abanyaroma. Abanyaroma ni Roma. Yababwiraga cyane cyane ibyerekeye umugambi w'Imana. Imana ibindi ikora byose birimo plan, harimo plan, ntago ari ibintu by'akajagari gusa nk'ako rimwe na rimwe tubona ku isi. Bifite plan, bifite aho bituruka n'aho byerekeza, bifite aho bigeze kandi biracyakomeza. Uwo mugambi w'Imana se ni mugambi ki? Ni uwo gukiza abantu kandi bose ikabafasha. Ni umugambi w'urukundo. Imana ikunda abantu, niyibaha ubuzima, igomba kubakomereza ubuzima kugira ngo babeho. Hanyuma ariko ikiruta byose, mu rugendo ruto bamara hano ku isi rutarenze imyaka ijana, bazatunge n'ubugingo bw'iteka. Niyo kamere yabahaye. Mugomba kubimenya, mukamenya ko abantu bafite kamere Imana, ko abantu atari ibintu gusa, atari ibifo bagane, atari ibintu by'icyondo gisukunwa nk'uko umwe nigeze kumva bivuga. Abantu buri muntu wese kandi, buri muntu wese mubavuga, Imana imufiteho umugambi kandi mwiza. Tugomba rero kubahiriza umuntu. Niba tuzi Imana, tugomba kubaha umuntu kubera Imana imufiteho umugambi. Umuntu uri muri uru rugendo, abari mu rugendo, hari abagenda neza bikabahira, hari abarugiriramo ingorane cyane kubera gisida nyinshi zinyuranye zibaturutseho cyangwa ziturutse ku bandi. Abo ngabo nibo tugomba kumenya tukanabafasha. Ariko twese turi mu rugendo. Urugendo ntawe uzakwepa ngo abure kunyura mu rupfu. Kugize tubiririmbye, urupfu nicyo kibi kiruta ibindi, ariko rutubera inzira. Iga ni kiza kiruta ikindi. Iryo ryari isengesho bamwishe kubera isengesho. Hari abatazi ko n'iryo ryari isengesho. Ni isengesho kiriya ndirimbo Kizito yavuze, ni isengesho muzare uko arangiza. Arangiza avuga ngo amina. Kizito yapfuye azize isengesho. Bamwiciye isengesho. Abatazi ko abantu b'intungane bapfa rero nguko. Kizito Mihigo intungane yapfuye azize isengesho, yamaze gusenga ati amina, baba baramwisha. Iri somo rero tumaze kumva ni isomo ryiza cyane, ritwibutsa uwo mugambi w'Imana buri gihe. Noneho rero nimujya mwumva bategeka ngo tuzi neza, tuzi kandi ko baba babizi nyine, ubivuze ababizi, tuzi. Ntabwo ari ibintu abantu bagendamo gusa mu mwijima, mu rumuri nyamwiza. Tuzi ko byose bihira abakunda Imana. Iri somo ndarikunda ku buryo bw'umwihariko. Tuzi ko byose, iyo wagiye muri ya gahunda yaturutse muri rya sengesho rya mbere, ko ntacyo twakugezaho Imana itadufashije, ukaba ubizi, ukaba ubyemera, ibikubayeho byose biraguhira. Ibikubayeho byose biraguhira, byose bikugira akamaro. Nibyo watekerezaga, n'ibyaha waguyemo hari biragufasha, n'ingorane zose wagize zaba gisida zikugirira akamaro. Tuzi ko byose bihira abakunda Imana. Hari igihe ukora agisida ukavamo ukomeretse ucitse akaguru, ariko mu by'ukuri iyo ukomeza urwo rugendo no kuriyo agisida wari kugera imbere ugapfa, kandi ugifite ibyo ugomba gukora hano ku isi. Iyo agisida ikabira gutabaye umuntu mushaka gukundana agera mukatandukana, ukavuga ati sirarangiye, kandi rena ntacyo ari kuzageraho ukiri kumwe nawe. Ariko bigaragara ko wowe utarubiza, ariko bimeze. Ushobora gupfusha umwana akiri muto ukababara kuko agahinda kakwica nk'umubyeyi upfushije umwana. Uwo muntu ari kuzagutagangaza akazagutera agahinda karuseho, nyuma bikurikije ubuzima ari kuzagira, nyagasana akagufasha. Ibyo ibikubayeho byose iyo ukunda Imana, wagiye muri iriya gahunda kuva ku Imana igira ikidufasha, biraguhira. Ibyo rero nuko byose nyagasana yagiye adutegura, iyo wagiye muri iriya logike biraguhira. Naho abatari kumwe n'Imana byose bibakururira umuvumo. Byose byo bakoze, icyo bakozeho cyose nta mugisha ukizamo. Niyo wabona inyuma basa n'abahiriwe, batunze amamodoka, batunze byinshi, batunze ubutegetsi, ariko hari ikindi kintu batageraho.
abakunda Imana bishaka kuvuga iki? Abakunda Imana ni ababihisemo. Imana iduha byose. Hari abantu nabonye umuntu yandika bajya bavuga ngo Dieu ngo l'homme propose Dieu dispose. Ako kantu ni ingenzi cyane. L'homme propose ngo umuntu avugira Imana ibyo yifuza, none Imana ikamuha ibyo ishaka. Ahubwo ntabwo ariko bimeze biracura no kubicuranura. Dieu propose, l'homme dispose. Imana iragupropoza, niyo iguha umugisha, ikaguha byose, wowe ugahitamo ibyo ushaka. Ni wowe rero, ni wowe ubwigenge bwa buri wese. Kwishyira ukizana kuri buri wese. Niko ka kamashini navugaga gakomeye tugomba kumenya uko byose bikora bituruka mu mutima wacu, icyo uhisemo wowe. Icyo wiyemeje. Ndabona no kwa Salomoni, Imana yamubaza ati saba urifuza ko nguha iki? Ni wowe wihitiramo. Mu by'ukuri Imana irabitanga byose. No muri biki yasabye Imana imwongereho n'ibindi byose byose mu by'ukuri biriya byose byaribye. Byaribye niwe Imana ndaguha ndi mugura wa mugandi we muguze raguhenda. Imana ndaguha. Iraguha ndi mugura. Byose irabitanga ariko ubwigenge bwawe bushaka kugukoraho ukaba ya maboko matoya yimisha umwana impengeri. Ngayo nguko. Byose bihira abakunda Imana. Imana ntivangura. Nubwo hariya ngo abo yahamagaye ni twese, abo yahamagaye irabafasha. Tuzi ko byose bihira Imana. Yahamagariye kugende bwa. Abo yamenye kuva kera, yanabageneye isura y'umwana wayo ngo abe umuvuka mbere mu bavandimwe benshi. Abo yabigeneye kandi, abo ngabo yarabahamagaye. Abo yahamagaye kandi, abo ngabo yabahaye kuba intungane. Uyu ni wa mushinga, ni wa mushinga w'Imana. Imana iraguhamagara. Wayitaba ukagenda wunguka byinshi. Ubutungane ukagera ku butungane, ubutungane no gukunda abantu. Abo yahaye kuba intungane, abo ngabo yabahaye n'ikuzo. Nuko ibi biraza kuza muri rya somo rya mbere ry'abantu b'abategetsi bategetsi bayobora abandi abategetsi no guhera kuri perezida wa Repubulika kugera ku mutware w'urugo mu rugo rwabo. Umubyeyi mu rugo ufite abantu bose ashobora kuvugira, ufite abandi ashobora kuvugira. Tunyuze mu nzego zose, mwarimu, abakozi ku kazi. Iyo ni inshuti y'abantu mu butungane. Umubyeyi mu rugo nahere ku bana be no kuba bashakanye ngo ni abandi nyine. Umuntu ashobora kuba ingunge hano mu Burayi, umuntu ashobora kuba ingunge akiberaho wenyine wenyine wenyine. Nta mwana agira, nta mugore agira, nta mugabo agira, nta muvandimwe agira, nta mubyeyi agira, ukibera ingunge wenyine bigakunda, ukazapfira mu gahinda nyine, ukazapfa n'abantu bamenye ko wapfuye, ariko ushobora kubaho. Igihe ugize amahirwe ukaba ugomba kubaho ubana n'abandi bantu. Uri umubyeyi mwarashakanye, ugize undi muntu mu rugo, muracyari babiri wenda ntimurana byaha. Chaka ineza ye, haranira ineza ye, kunda uwo nguwo bizaguha ubutungane. Mugize amahirwe mubaye ababyeyi mubyaye abana, kurikirana abana, kubyara ntibihagije, kubyara ntibihagije. Hari n'ababyara abana bakabica. Ushize nababwiraga nti abo ngabo bica abana babyeyi damu bagomba kwica abana, mujye mubanyihera, mujye mbiyandikishirize. Hari uwambwiye ati kandi uzikoraho, tugusa ababyeyi bose bazanye abana, babazanye, nta n'umwe ndabona ntawuramupropoza. Niba uri umubyeyi, kunda abo bana. Witangira uko ushoboye kose, niyo batangira gukura bakakugora ukora umurimo wawe nta kibazo, bakunde nibwo butungane bwawe. Iyo uhawe kuyobora ikintu kubera akazi, baguhaye kuyobora akagari, umurenge, karere, baguhaye kuyobora ishuri, baguhaye kuyobora itorero, ibyo byose umuntu yabyitagatifurizamo akunda abantu. Ariko ukabakunda atari ku giti cyawe, atari mu mbaraga zawe, kuko ni nkeya, ukabakunda ubikoreye Imana. Icyo gihe rero ibyo ukoze byose biraguhira. Nibyo ubona ari ingorane, na agisida zibaye zishobora kuguhira zikakuzanira umucyo urenze kuri ibyo wowe watekerezaga. Upfa kuba gusa mu bwigenge bwawe wabihisemo, utigiye gukora ibintu kandi birimo Imana. None rero bavandimwe, kuri iki cyumweru rwose cya 17 dusabe iriya pererare, dusabe kiriya kintu Yezu yavugaga cy'agaciro, isaro ry'agaciro rirutaka riruta andi. Iryo saro ni ugusaba ubushishozi, mutima ushishoza, uzi gutandukanya ikibi n'icyiza kugira ngo ubeho mu butungane. Kandi kubaho mu butungane ni ugufasha abandi. Ntabwo nasoza ndakomeje, nabonye ababyeyi bakomeje kurangisha abantu babo babuze, harimo n'umuvandimwe bica ahaga ukirangisha umuryango we, bica ahaga rwose. Ejo bundi yagiye kubona abona aho yahungiye nawe bamutesheje igihugu cye, mwumvega babandi badashishoza. Cyo ndatwara abana be Fatima na Mubaraka.
umudamu we nawe yaburiwe irengero ntawe uzi iyo yagiye. Tuzabigarukaho mu biganiro nk'ikiganiro cya nimugoroba, tubaza kubigarukaho tubereka n'amashusho y'abo bana n'uwo mubyeyi. Ariko nk'ubu cy'umuntu abantu bagomba kuburirwa irengero mu gihugu, kubera iki? Kubera iki rwose? Kuki abategetsi bagomba gutuma abantu bazimira bakaburirwa irengero, abana bakabura ababyeyi, abashakanye bagatandukana kubera ibyo ngibyo? Muvandimwe, bicaga ari mu kigeragezo gikomeye. Tumusabire, tumusabire cyane. Ariko hari na wa wundi waburiwe irengero twavugaga ejo bundi, muvandimwe nawe twavugaga, uri irengero ku Gisenyi bamutwaye kuri moto, nawe aragenda arazimira burundu. Turabigarukaho nanone mu kiganiro cy'uyu mugoroba. Hagati aho dukomeze dusabirane, bavandimwe, dukomeze dusabirane. Dusabirane kugira umutima ushishoza kandi ukunda abantu. Nta kindi cyiza cyabaho kiruta gukunda abantu no kubagirira neza. Nta kindi kibi kiruta kugirira nabi umuntu, kumushyiraho akarengane, kumurenganya, kumuzanaho urugomo. Dusabire ibihugu by'iwacu, uhereye ku gihugu cy'u Rwanda, ngo bigire abayobozi beza, nibo bazana amahoro n'umugambi w'Imana ukuzuzwa. Dusenge. Mana yacu, turagushimiye kuri iki cyumweru cya 17 ku ifunguro uduhaye. Utweretse Salomoni nk'urugero, yabayeho mu buzima bugoye, ageze ku butegetsi bigoranye, ndetse hapfuye abantu batari bake. Ariko amaze kugera mu ntebe y'ubutegetsi, yibutse ko ubutegetsi ari wowe buturukaho, ntacyo we yageraho na kimwe cyiza utamufashije. Nuko aragusenga, agusaba umutima ushishoza, utandukanya ikibi n'icyiza, kugira ngo ashobore gutegekana ubutungane, no kuvuga kunza abantu. None rero Mana yacu, kuri uyu munsi natwe turagusabye, buri wese mu rwego rwe, ngo uduhe umutima ushishoza uzi gutandukanya ikibi n'icyiza. Nicyo tugusabye uyu munsi. Natwe turasabye nka Salomoni, tuzi ko uduha icyo dusabye, ndetse ukaturengerezaho, ukaduha n'ibyo tutatinyuka gusaba. Byerekeye ubukungu, byerekeye ubuzima buzira umuze, byerekeye kuramba, ibyo byose urabitanga. Kuko iyo twaguhisemo tukakwihambiraho, ibyo dukoze byose biraduhira. Kuko rero ngaho ushimirwa Nyagasani kuri iki cyumweru. Aba bavandimwe bose turi kumwe, ubahe umugisha wawe, ubasenderezemo ingabire zawe, ubasenderezeho impuhwe zawe, zibaherekeze, zibahe imbaraga zo gukoresha neza ibyiza by'isi bihita, babikoreshe mu butungane, bakunda abandi, bafasha umuntu, bafasha abatishoboye, babakeneye. Tugushimiye ko utugoborera abategetsi bafite umutima ushishoza, bazi gutandukanya ikibi n'icyiza mu Rwanda no mu karere k'iwacu. Nibwo amahoro azaza, amahoro arambye, n'umugambi wawe ku bantu bose n'abo mu karere kacu ukabona kujya mu bikorwa. Roho wawe narerembe mu kirere, nagaragare mu kirere cy'u Rwanda. Kuko Muvandimwe Kizito, twibukira amavuko muri uku kwezi yabitoje, roho wawe koko nagaragare nk'inuma y'amahoro izanye amahoro, izanye ubushishozi, inuma iduha gutandukanya ikibi n'icyiza, yinjire muri buri rugo rw'abanyarwanda ndetse n'urw'abaturanyi, muri Kongo by'umwihariko, mu Burundi, muri Tanzania, muri Kenya, muri Sudani y'Amajyepfo, mu Uganda. Iyo numa y'ubushishozi itandukanya ikibi n'icyiza yinjire mu mutima wa buri wese, maze iki cyumweru tugiye kumara tukita icyumweru cy'umutima ushishoza, icyumweru cy'ubushishoza. Dusubize ubwo bubasha bwo gutandukanya ikibi n'icyiza. Twihambire ku cyiza, ikibi tukireke, nk'uko Yezu abidutoza. Aya mafi meza tuyagumana, amafi mabi tuyajugunye. Turusheho kubaho turi mu mpagarike, turusheho kubaho twishimiye ubuzima waduhaye kuri iyi si. Nidusoza n'urugendo rwacu hano ku isi, tuzasezere ntacyo twicuza. Umugisha wawe nutugereho, ugere kuri buri wese. Mu izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, amen. Reka tubyinire umubyeyi Bikira Mariya, we washishoje, ukagira umutima ushishoza, uzi gutandukanya ikibi n'icyiza, akemera proposition Nyagasani yamuhaye ngo agire uruhare mu gucungura isi atubyarira Umukiza. Ni umubyeyi uturutira abandi, naduhoze ku mutima, kandi aho ari turangamiye azahatugeze, kuko ari heza. Urakoze cyane. Mwami kazi.
Abandi bikira Maria ujuduhoza ku mutima reka ndatumubye tukira abandi bikira Maria wabengutswe na rurema kuva kimurema akamugira umutoni mu bandi bakobwa akamuhitamo kugira ngo atubyarire Yesu niwe narazwe na Yesu Kristo umunsi w'umusaranga mbere umubyeyi nkanjye mubera umwana gahoreho nimumfasha tuboneka amajwi tumuhundi bisiiuza ku mutima Tu guhatsweho